Dutangiye kwambara neza ari uko turi kubyiha, atari uko badufitiye impuhwe. Brian rega murusha ibintu byinshi nubwo mutajya mwemera. Urumva Brian we Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Igabe TV, nkomeje kubifuriza kugira ibihe byiza. Nkaba nkomeje kubashimira rero mwebwe mwakoze subscribe, namwe mwaraye muyikoze, ndabashimira cyane. Ni inkunga ikomeye muba mwanteye kugira ngo ngire aho mva ngire naho ngera. Ikiganiro cyanjye rero cya Showbiz Battle nkuko mugiye muzikunda, uyu munsi reka tugitangirire ku bantu babiri, Aisha na DJ Brian, bakomeje kugenda bavuga hirya no hino bahanganye ku bwiza, bagenda baterana amatiku, katubyita amatiku, umwe avuga undi avuga ngo ninde urenze. Reka twumveho gatoya icyo babivugaho. Brian rega murusha ibintu byinshi nubwo mutajya mwemera. Urumva Brian we urumva n'amafaranga yo gushaka gukoresha ibintu kugira ngo ube mwiza, ariko ngiye nta bintu ndakoresha, kandi n'ubundi nta no muri comment baravuga ati eka reka Brian akaza kwigereranyaho. Ikindi cya kabiri ni umukobwa ushaka gusirimukira no mu weto ndende zananiye. Ikindi akantu ka make-up uko muzambwira akareke ntago aba ari kureba neza, ntago azimenyereye. Kuki azisiga atazimenyereye, ari kugerageza urumva no gutrayinga. Ninjye yamubwiye ngo dukore byibuze yabaye umukobwa. Brian uri mwiza udafite make-up cyane, mwiza adafite make-up. Ngo Brian ngo bagiye ngo kumubaga inda ngo n'amabere, none se ubaya n'amatunda nikoreye cyangwa iri ni itafari nashyize ubu ukozeho wasanga ari itafari cyangwa. Reka nkoreho twumve. Reka twumve. Ngo bagiye ngo oya reka ngo bagiye ubakwira itafari wajya gushyira muri uno mupira, itafari umuntu anyeganyeza gutya. Oya mutanye guseduiza abantu. Rero ntabwo byemewe. Yabonye ko ribu yafunze abantu bambwira ngo ntabwo warakoze vraiment. Uri umuntu w'umugabo. Umuntu w'umugabo. Uri umuntu w'umugabo sha. Mana amafaranga se. Ariko Brian amafaranga ururirimba. Ariko ibintu by'amagambo. Nkuko mubyumviye rero ni uko nguko bimeze. Nkushishikariza gukora subscribe kugira ngo ukomeze kumva n'ibindi bigiye bitandukanye n'ibindi birenzeho. Ikiganiro cyacu rero turagikomereza kuwo bita Jackie, mwese muramuzi, ntabwo twiriwe tumuvugaho byinshi cyangwa tuvuga ibyo akora. Gusa ahangaha nta magambo nabazaniye ari kuvuga babaye cyane, ari kuvuga ikimutera gukora ibyo akora, akaza akora turakazi, ari kuvuga n'uburyo ki aba afite agahinda bitewe n'abagenda bamuvuga batazi impamvu akora ibyo bintu. Reka twumve icyo arimo arabivugaho nawe twumve. Dutangiye kwambara neza ari uko turi kubyiha, atari uko badufitiye impuhwe. Dukoresha umubiri wacu kugira ngo tubashe kubaho. Mani urinde wo kuncira urubanza mani, mukantera iseseme bro. Komera Jackie, komera, komera. Mani ngenda babara iyo mbona mani ibyana by'ibikobwa by'amaheru biza bidusekera mani, bifite ba nyina na ba se mani, bafite ahantu bataha. Twe dutangiye kurya bureba dukuze bro, dutangiye kurya iyo nyama dukuze tubyiha. Nkuko mubyiyumvireho ni ibintu binababaje cyane rwose, nta kumucira urubanza nawe sinzi ukuntu byumva, gusa nyine birababaje nawe nkuko ubyiyumviye. Agahinda afite nawe iyo uri kubyumva rwose uhita wumva utazi naho kubaye, kumva wanarira rwose. Reka rero dukomereze ku kandi ka video kari gucaracara hirya no hino. Uyu ni umukobwa rero wavuze amagambo akomeye cyane ku bintu bijyanye no gushaka abagabo barusha ubushobozi. Reka twumve ayo magambo, mushobora kwibaza ati se ayo magambo akomeye ni ayahe? Reka twumve ngo ni iki yaba yavuze. Ubundi umugabo utagira imodoka, utagira moto, ni umunyorogoto. Umunyorogoto wo mu byondo. Ndamutse unashatse kubera amafaranga, nakugira inganzwa yo mu rugo. Wajya wirirwa umfurira amakariso, umfurira amasutiye, yewe unanyoza unantawaza hahandi Imana yasize itafunze. Ngaho rero nguko nkomeza kubashimira mwebwe mukomeje gukurikira Igabe TV. Ndabakunda cyane cyane, kora subscribe nimba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, dukomeze kubana muri Showbiz Battle. Urakoze cyane.